Ikaze ku makuru agezweho. Umwarimu uherutse kugaragara ku mafoto yasinze cyane yabaye ibyatsi ajya mu kazi kwigisha yambaye mucikopa, nk'uko amakuru atugeraho aturuka mu karere ka Rusizi aratangaza ko akarere ka Rusizi kabaye kamuhagaritse by'agateganyo ku murimo we w'ubwarimu. Uyu mwarimu yari asanzwe yigisha muri Groupe Scolaire Bugumira, byavugwaga ko yari yarabaswe n'ubusinzi no kuvuga ibishegu mu ruhame imbere y'abanyeshuri yigishaga n'ababyeyi babo. Akarere kandikiye uyu mwarimu kamubwiye ko kuva yimurirwa kuri iki kigo yagize imyitwarire idahwitse irimo ubusinzi bukabije, kuvuga imvugo z'urukozasoni no kubibwira ababyeyi n'abana arera. Uyu mwarimu ngo yagiriwe inama n'ubuyobozi bw'ikigo ngo yirinde ubusinzi mu masaha y'akazi ariko uyu yabyimye amatwi. Kubera ko ibi bikomeje gutera isura mbi ikigo, akarere ka Rusizi n'uburezi muri rusange, bamubwiye ko ibyo bitakomeza kwihanganirwa. Uyu yahagaritswe by'agateganyo kuva ku wa 22 Ukuboza 2023 ndetse agiye gukomeza gukorwaho iperereza muri iki gihe ahagaritswe, kandi azahabwa raporo nibirangira. Iyi nkuru y'uyu mwarimu ikaba yarateje urunturuntu mu binyamakuru bitandukanye, abanyamakuru benshi bo mu Rwanda bakaba bamuvuzeho bitandukanye kuko biteye isoni cyane kuba uri umurezi ukagaragarwaho ubusinzi n'imico mibi nk'iyo yagaragaje. Hari akarere kamuhagaritse. Cyane, si utamuhagaritse wagira ute? Hagase baramuhagaritse, bamwirukanye se? Bamuhagaritse ariko bakwiye no kumufunga njye. Hari n'undi muporofeseri wari umuhanga mbere wigishaga muri KIST, hari igihe byamubagaho kuri Ubwo biriya nta ndangagaciro agaragaza no kuba ari imbere y'abana ariko baruga wamufunga, ntekereza ko yaba atamuhemukiye niyo bakwita iminsi 8. Ariko rero n'akabindi byigeze kumugendekera gutya. Ushobora kuba ari umurage w'akabindi. Hari ishuri bambwiye umuntu yagiye kwigisha ameze kuriya, ariko yari yambaye ipantaro. Oya, ibindi wabikora ariko ugiye kwigisha kameme. Noneho umuntu yagiye kwigisha ameze kuriya, yari ishuri ry'abafurere. Banza urebe ariko. Urumva? Ariko iyo ni telefone ngira ngo. Iriya ni telefone ko nabo ifite n'ibipapuro byinshi. Yabanje kuyizinga mu mashashi kuko biragaragara ko ari ishobora kuba atari petit besoin yikozeho, ahubwo yambutse nk'umugezi. Umva, hari ishuri umuntu yagiye kwigisha ameze kuriya, ari iry'abafurere. Furere directeur, abanyeshuri baramuhamagara. Ariko ubwo wajya mu ishuri ry'umufurere umeze kuriya? Ngo yaraje aramugurukana mu ishuri. Reka da. Aha, hariya harahiye. Ndaza kukubwira undi mudirecteur.